hari abatutsi bishwe muri genocide bajugunwa mu nzuzi ndetse n'imigezi iri mu Rwanda hanyuma amazi arabatembana abageza mu kiyaga cya Victoria ese abo mu miryango yabishwe muri genocide bakajugunwa mu mazi iyo barimo kubibuka baba bafite ibihe byiyumviro mbere cyo numva ko ntabatereranye kubera ko narababuze ngo mbashyingura amaso ku yandi ngira ibyiringiro kubera ko baciye iy'amazi nkumva ko bahari koko nkumva ko babona ko naje kubasura nkumva ko aho mbasanze babona ko kuko nta bandi bari banafite babivuka aho bari bari ntabwo bibikwaga bare aho ngaho ariko aho tubimenyeye ubu tuza kubibuka buri gihe buri mwaka hari abagira neza b'abanyamahanga biganjemo abarubaga amafi mu kiyaga cya Victoria barohoye imibiri y'inzira karengane z'abatutsi bishwe muri genocide bakajugunywa mu mazi hanyuma akabatembana akabageza mu kiyaga cya Victoria abo bagira neza bagize uruhare mu kurohora iyo mibiri barayishingura mu cyubahiro imibiri y'abatutsi bishwe muri genocide bashoboye kurohorwa mu kiyaga cya Victoria bagashyingurwa mu cyubahiro irarenga ibihumbi icumi ikaba ishyinguwe muri site eshatu hano muri Uganda imwe muri yo akaba ari ingi turiho ya Goro Tito Dusabirema Royal TV muri Uganda.